umunani nashakanye uyu munsi rero twahaye umwanya kugira ngo dusangize abatwumva n'abatureba uburyo twabanye kugeza uyu munsi. Nk'uko nabivuze, twatangiye nyine mu rukundo tukiri abajene muri 1998 niho twamenyanye na Umutesi Nidi. Ndabyibuka icyo gihe twari dutuye ku Kacyiru, mba muri geto n'ababa muri geto. Twakundanye tutaziranye kuko ndabyibuka mu migambi nari mfite nari uwo kuzashaka umukobwa twaturutse hamwe. Njyewe iwacu twari twarakuriye muri Congo, nawe yarakuriye muri Uganda. Icyo gihe rero duhuye, nk'uko mubizi abakobwa n'abahungu uko bahura n'Imana ibahuza, twaribwiranye nyine turamenyana. None kugeza ubu ngubu arirwo rugendo tuza kubasangiza. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi tumaranye imyaka 23, ariko imyaka tumaranye ya mariage ni imyaka 21. Ubwo rero muri iyo myaka 21 Imana yaradufashije turabyara. Ubu tukaba dufitanye abana 3, umukobwa umwe n'abahungu 2. Mu rukundo rwacu rero ni ibintu nyine nk'uko twabivuze bisekeje kandi binashimishije. Twakundanye nyine nk'abasore duhuye mu nzira, tugirana ubushuti mu gihe cy'imyaka 2. Muri iyo myaka 2 nta wari uzi ko azashaka undi, sibyo? Muri iyo myaka 2 nta n'umwe wari uzi ko azashaka undi. Twese twari ari ibintu by'ubushuti bisanzwe. Ko mu migambi yanjye nyuma yaho nayo kuzasubira mu mashuri Butare, nawe yarakoraga. Ariko iby'Imana ikora muri urukundo rwacu, twaje gushakana ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu 2000. Akaba njyewe muri uko gushakana nabyita yuko ari igitangaza gikomeye, kuko mu migambi yanjye ntabone kuzashaka nk'uko nabivuze umukobwa waturutse Uganda, yari umukobwa wavuye Congo. Ntabone kuzashaka umuntu tutahuje ukwemera. Njyewe mu muryango wanjye navutse ndi umugatolika, nawe yari umudivantiste. Murumva yuko yemeraga gusenga ku isabato, nanjye ari muri gatolika nyine ku cyumweru. Madahari cyo bivugaho nawe yakeya kuri urwo rukundo rwacu. Icyo nakongera nanjye ni uko twarakundanye bityo, ariko nanjye nabizi ko nashaka umugabo w'umudivantiste. Nicyo kintu nari nkomeyeho cyane, ko numvaga ariko ntashaka umukatolika. Ariko kubera ko buriya urugo ni umugambi w'Imana, rero twebwe twateguraga nk'abana b'abantu, ariko Imana yari ifite icyo yaduteguriye cy'uko tuzabana. Ndi umudive nawe ari umukatolika. Rero muri uwo mushinga tujya kubana, tumaze kwiyemeza ko tugiye kubana, noneho nibwo buri wese yatekereje uko tugomba kubigenza.
dutangira porosesi zo kujya kwiyandikisha muri egirize ko mu badiveri bo ntibashoboraga kutwemerera kudusezeranya, nari oburije yo kujya mu bakatolike akaba aribo badusezeranya. ubwo biratubwiye ibyakurikiye. ye nta navuga ibyakurikiye, nababwira yuko uwo mugambi wo gushakana twawufashe mu mezi 6 gusa. ni ukuvuga ngo twari tumaranye umwaka umwe n'igice, ubwo hari hasigaye amezi 6. muri ayo mezi 6 rero ntibyari byoroshye kubera yuko nibazaga ari gute nzabana n'umu Adventiste, nkibaza ari gute ngiye kureka izo proje zanjye zo gusubira mu mashuri Butare. byari byinshi, ariko nk'uko yabivuze ni umugambi w'Imana. ubwo twaricaye tukajya tubiganiraho, ariko mu by'ukuri muri icyo gihe ntabwo nababeshya, ari nabyo tuza wenda gutanga nk'inyigisho, twasaga n'abantu bari mu kirere. ntabwo twebwe twabifasheho seriye, ntabwo ngiye ku giti cyanjye ntabwo byari seriye cyane, usibye ko buhoro buhoro bya bindi yavuze ko umugambi w'Imana, Imana ifite umurongo ica, umuntu afite umurongo wayo, Imana ikagucira umurongo wayo. ubwo rero byarageze nyine ntangira gushakisha aho tuzajya gusezeranira. icyo gihe nasengeraga Kacyiru kuri paruwase ya Kacyiru, ariko naho nyine nta muryango remezo ngira. ahantu honyine hemeraga abantu ngira ngo batagira umuryango remezo yari Saint Michel, niho basezeranyaga abantu benshi. ndabyibuka yuko ariho nagiye nkasanga umupadiri mukuru nkabimusobanurira, arabitwemerera, ariko adusaba yuko nzazana n'umufiance wanjye, akemera yuko azasezerana mu Bagatolika n'urubyaro rwacu rwose bakazabatirizwa muri Gatolika. ndagenda ndabimubwira, arabyemera. icyari gisigaye rero twari kubimenyesha ababyeyi. twihuse twagiye kubimenyesha ababyeyi, nabo barabitwemera, babiha umugisha. hanyuma rero kuko ababyeyi be batuye Uganda, n'uyu munsi niho bagituye, abanjye jyewe bari hafi aho, bari batuye mu Ruhengeri. ubwo bamaze kubyemera rero turagenda turandikisha mariage, dukora ubukwe bwiza tariki 17 z'ukwezi kwa 6 2000 mu rusengero muri paruwase ya Saint Michel. bigenda neza nk'abantu bagifite urukundo rwa rundi rushyushye, dutangira kubana nyine. ariko mu gihe gito tuvuye mu minsi ya buki, dutangira kubona bya bintu by'amadini noneho biraje. ese biragenda bite? ndabyibuka ko nagupropose ati kakwicare. hari akantu gato nagira ngo nongereho. tumaze kwiyandikisha narabyemeye, turiyandikisha n'abana nemera ko bazabatirizwa muri Gatolika, ariko nabyemeye ntabyemeye, nari nzi yuko nzabyanga ntibabatizwe. ariko kubera ko numvaga yuko ngomba gusezerana n'umugabo, narabyemeye ndabisinya, ariko nari nzi ngo nibirangira gusa ni ikihe gihamya bari bafite yuko bazajyayo. ntawari buze ngo atware abana banjye ku ngufu, ariko kubera umugambi w'Imana byarakunze. nkiraho rero aricyo na fayese idukangurira, nabwira abajene n'abakobwa yuko mbere yo gushaka bajya bafata umwanya wabo, bakicara bagatekereza ku cyo bagiye gukora. murumva ko twebwe twagendeye kuri icyo kibatsi cy'urukundo, hakazamo ndetse n'ikinyoma. ari jyewe numvaga tuzashakana nkaziyempoza nk'umugabo,
umugore akazaza mu idini ryacu, ari nawe yemeye nyine nk'uko kose atabyemeye, avuga ati buriya bizagenda nk'uko ngume mu idini ryanjye, nanjye ngume nawe agume muri rye, tubane dutyo nyine. Murumva icyo ni ikintu twashishikariza abavandimwe mbere yo gushaka yuko bajya bicara bakajya inama kandi bakaganira mu buryo baturutse ku mutima projet ya mariage yabo. Ubwo rero twarabanye kumvikana, ndamupropose ndavuga ati rero ubwo wakomeye ku idini ryawe nawe nakomeye ku ryanjye, nzanguherekeza ku isabato nawe mperekeze ku cyumweru. Twarabikomeje bigenda neza, nkajya muherekeza hariya ku Muhima, akamperekeza Sainte Famille, turasenga tumara umwaka wa mbere, Imana iduhamo urubyaro rwiza, umwana w'umuhungu, tubyara ndetse n'uwa kabiri vuba vuba nyuma y'undi mwaka w'umukobwa, nawe umukobwa mwiza cyane. Hanyuma dukomeza urwo rugendo rwacu. Muri urwo rugendo rero hari icyumweru kimwe ntibuka neza itariki, muri 2002 nibwo twageze hariya Sainte Famille. Hari umuryango muri Gatolika witwa Communauté ya Emmanuel, batanga amatangazo ngo hazaba inyigisho z'abashakanye. Izo nyigisho rero naramuinvise, ndamubwira ngo tuzazijyanemo, arankundira. Numva ndishimye pe, numvishe nezerewe cyane ko numvaga ko muri izo nyigisho tuzakuramo impamba ikomeye izaduherekeza mu buzima bwacu, kandi numvaga nizera ndashidikanya ko umunsi umwe tuzahuza. Sheri wanjye rero yababwira uko nawe yabyakiriye mu ncamake, hanyuma tugakomeza tukabaganirira ibyiza byo kubana neza n'ibyiza twakuye muri iyo miryango, ndetse n'ubu tukaba twicaye neza umuryango wa Famille Esperance. Icyo gihe yaranyibise ndagenda, ariko kubera ko numvaga ntarabyemera neza, turagenda tugezeyo baratwakira ku muryango, ariko tuhageze ndebye abantu ndamubwira mva cyo koze twishyuraga amafaranga 1000, ndamubwira mva aya mafaranga yanjye nishyuye nintagira icyo makura urayanyishyura, ariko Imana yo buriya ibintu byose dukora Imana ibifitemo umugambi. Twarinjiye kuyiga inyigisho nziza cyane, ziramfasha jewe nkanjye, bituma noneho nkurikira kurushaho, bituma nkomeza n'izindi zose zagombaga gukurikira, kuko n'inyigisho twigaga mu byiciro bitatu zose ndazikurikira, ndaziga, ndishima pe. Mu kwishima sinigeze nongera gutekereza cya 1000 nishyuye, kuko numvaga yuko niyo byaba 500 ntagomba kuyatangira ubusa. Rero byaranshimishije, bituma noneho mbona yuko no muri Kiliziya Gatolika hari Imana, kuko ubundi numvaga yuko Imana iba gusenga Imana ugasabana nayo ari ku isabato gusa. Rero byatumye menya yuko no muri Kiliziya Gatolika hari Imana, byatumye menya yuko Imana ahariho hose hari, kandi yiguhamagaye ukitaba ibana nawe. Ariho rero hatumye jewe nkanjye mfata icyemezo cyo kumva yuko noneho nakwemera nkajya muri Kiliziya Gatolika nkasengana n'umugabo, noneho n'ababana bakava muri confusion bari kuzabamo. Ko byatumye ntekereza abana uburyo bazabaho, uburyo bazakurira muri confusion y'amadini, kandi idini ari umutima w'umuntu,
kuko idini ni umutima w'umuntu. Iyo umuntu usenze Imana ukabana nayo mu mutima wawe, cyane yuko kiliziya ari umutima, ntabwo kiliziya ari iriya mazu tubamo dusengeramo. Ibyo rero Imana yarabihishuriye, ndabibona. Nza kubona ko Yezu aza kunyereka muri Eucharistia, ndamubona ari muzima mu ndoto, mvuza urwamo rurerure cyane, ndavuga ni Yezu ni muzima muri Eucharistia. Kandi icyo gihe nari nkiri umudivantiste, nicyo cyatumye rero mfata icyemezo cyo kuvuga ngo noneho reka mbane n'umugabo nk'uko Imana idusaba kuganduka, ngandukire umugabo wanjye, tubane mu idini imwe, n'abana bacu bagira umurongo ngenderwaho. urumva rero ko ibyo Sekibi yari yakubwiraga icyo gihe cyo kubatirisha abana, ubwo Imana yo yaje, kandi murayizi ko Yezu yanesheje ku musaraba, niwe waje kuyobora umuryango wacu. Icyo gihe rero ndabyibuka twari tukiri muri bya bihe, ariko abantu bazi by'imyaka 2, ariko abana batangiye kuzamo, nabo nta kinyitaho nk'uko basigaye yita ku bana. Kera nyine zari zaratangiye kugabanuka, ariko Imana nayo ibidufashamo, noneho urukundo rwacu rutangira kuba rwiza. Ndabyibuka neza yuko aza kumbwira yuko yafashe umugambi, kuko ntabwo nabimwigishijeho, ariko yabyigishijwe n'abo bavandimwe. Ariko nsubiye inyuma gato, ikintu cyiza nibuka sheri cyari gikomeye, ni cya gihe twabonaga couple ebyiri ziri imbere baseka, banezerewe, barebana neza. Ako kantu k'uburyo babaga bameze, bafatanya akaboko gutyo, ndabyibuka biri mu bintu bikomeye. Waje ukambwira ati hariya ahantu bari abantu baranezerewe, bafite Imana, kandi nibe ziriya couple ni nziza. Sininyibuka neza, ariko niyo ari kwigisha, couple zakwigishije zose zavuga ari couple ubona pe zisa neza, zikeye ku mutima, baseka inseko nziza. Ibyo biri mu bintu natwe byaduhamirije kugira umubano mwiza. Hanyuma arabatizwa. Murabizi ko muri Gatolika umuntu yabatijwe, ariko no mu yandi madini agira izina rya Gikristo. Ubwo yitwaga Umutesi Inidi, ubu yitwa Umutesi Inidi Immaculée. Rero twarabanye kuva icyo gihe, bigenda biba byiza, tubana n'imiryango myinshi, twabanaga mu cyo bita fraternité. Nababwira yuko twakomeje kubana neza kugeza uyu munsi, ndetse uyu munsi byariyongereye. Ubu ngubu ndakeka ko turi mu ijuru rito pe. Nta bintu byiza bibaho nk'umuhamagaro w'abashakanye. Nubwo hari ababikira n'abapadiri bafite umuhamagaro mwiza banatwigisha, ariko umuhamagaro w'abashakanye ni mwiza pe, habamo umunezero, twagiriyemo umunezero. Ikintu nababwira muri iyo myaka, turaza kubivugaho, ikintu cyiza kirimo, twagiriyemo umugisha. Twatangiye kubana muri ubwo buryo twabanyemo, ndetse n'amikoro yari make. Murumva icyo gihumbi cyari kigiye kuba source ya conflit, kubera yuko nicyo twabaga tunafite cyonyine. Ariko kugeza uyu munsi, kubera umunezero, kubana neza, Imana yagiye duheramo imirimo myiza. Kugeza uyu munsi tubasha no kubona ibitunga abana dufite, ndetse tugasagurira n'abandi turera. Murumva ko twabiboneye nk'umugisha. Abasore n'inkumi batinya rero gushaka, twababwira yuko nta handi babona umunezero, nibaze, ariko
hari urukundo, ubundi ibindi byose ni ijuru ryiza, ni paradizo. Hanyuma urukundo rwacu rwarakuze nyine, tugira 15 ans de mariage ya fete, ariko mu rukundo nyine habamo n'umusaraba, habamo imihengeri, habamo ibintu bimwe na bimwe bibaca intege. Harimo abantu baza bakivanga mu rukundo rwabo. Ibyo byabayeho, bimaze kubaho. Ndabyibuka muri 2016, ubwo nsubiye gato inyuma, nabanye na madamu muri iyo myaka 21 tubana mu rugo imyaka 16 gusa, imyaka 5 gusa, imyaka 16 ngewe nkorera kure waba hano mu gihugu. Rimwe na rimwe kure no kuvuga ngo nayikoreraga nka Ruhengeri, ubu rimaze imyaka 7 nkorera mu mahanga. Muri iyo myaka rero murabizi separation nk'iyo ntiba yoroshye. Madamu ni ukora inshingano z'umugabo n'umugore, ngewe ndi separe amezi 2, niho ngaruka nkongera ngahura na madamu. Muri ibyo bihe ntibyari byoroshye. Madamu yatunyuriramo uko abyifata, ko ngewe urumva niwe ufite inshingano z'urugo rwose, ariko yatubwira gakeya ko yabyifatagamo. Muri icyo gihe ngewe uko urumva icyo gihe mara kuvuga ngo mfashe icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye muri Kiliziya Gatolika, nkunda yuko nifuza ko icyo ngiyemo cyose nkikora n'umutima wanjye wose. Ubwo rero nabwiye Imana ngo ize tugendane mu rugendo ngiye kujyamo rwo kujya nsengera muri Kiliziya Gatolika. Bituma rero mpora niyambaza Imana igihe cyose, nibinyobeye nkaza nkayibwira nti se ko wambwiye ko tuzagendana none ubiheye. Imana rero buriya ni imfura cyane, iyo yihamagaye muragendana koko. Muri iyo mihengeri yose rero naje icyo gihe muri 2016 ndibuka, nibwo nafashe icyemezo cyo kuvuga ngo kuko hari umuvandimwe uba muri Fayesi, Marene Charlotte, niwe kenshi niwe imihengeri imwe n'imwe niwe nayibwiraga, akamubwira ati ariko waje bigatuma arushaho kujya ntumira muri Fayesi. Noneho uza gufata icyemezo cyo kujya muri Fayesi, kujya njya kumva inyigisho. Nabimubwira akambwira ati ariko se tuzabanze dushyire mu bikorwa izo twigiye muri community. Ariko ntibyigeze binca intege, nakomeje gusenga, nkajyayo nawe nkamusengera kugira ngo rimwe azaze. Ariko muri icyo gihe najyaga muri Fayesi, baratwigishaga bakatwigisha ku tuntu duto duto, bakatwigisha kuri bene iyo mihengeri. Noneho bituma binyigisha guca bugufi, binyigisha gutuza, binyigisha no kwitsinda, binyigisha kwinjira muri jye. Avuga se ko mbona nshobora kuba numva ko wenda iyi mihengeri ishobora kuba ituruka ku bantu bandi, ariko se jyewe uruhare rwanjye ni uruhe? Noneho bituma ninjira muri jye, nshakisha uruhare rwanjye muri ya mihengeri. Nza kubona mbona yuko icy'ingenzi icyangombwa ngomba kubanza jyewe jyenyine nkitsinda, nkaca bugufi, nkasenga, nkemera no nkasaba imbabazi ku ikosa ntakoze. Kandi koko byaramfashije, bituma noneho nca bugufi, bituma nsenga kurushaho, bituma nsabana n'Imana, noneho bituma na ya mihengeri Yezu aza arayicecekesha pe, iraceceka nka kwa kundi yayibwiye ati ceceka. Iraceceka, noneho ntangira kumusengera kugira ngo azemere kuza muri Fayesi. Kuko Fayesi yaranyigishije, inyigisha kumenya yuko ngomba
kumenya inshingano zanjye nk'umugore, nkamenya ko umugabo nawe agomba kumurekera inshingano ze nk'umugabo, bimpa amahoro y'umutima, bimpa kumenya yuko ibinyobeye byose ngenda nkabwira Yezu, nkamuhamagara kandi akitaba. Rero Yezu twarabanye, dukomeza kugendana, ariko buriya umugore niwe usengera urugo. Igihe cyose nkahora ku mavi mbwira Imana nti ngwino tubane. Imana kuko irabyemera iraza, ibana nanjye, iranyobora, iyobora urugo rwanjye. Muri iyo separation ituma nshobora kwihangana, ituma icyo ambwiye, kuko akunda kwinjira muri detail kandi njyewe singishobora, ariko ubundi byarangambangamiraga iyo yambwiraga ati se kutambwiye iki, kutambwiye kiriya, nk'icyo amenye nyuma akambaza ati se kutakimbwiye, nkavuga Mana yanjye narabyibagiwe, ariko nkumva ibyo byose. Ariko ubu ngubu byanshoboje yuko ubundi iyo ndarwanda cyari muri struggle n'ubundi yo gushaka ko noneho nitoza kumubwira akantu kose koko, kandi niyo akambajije nkumva ntacyo bitwaye nkakamubwira. Ubwo rero nawe yatubwira muri iyo separation urugendo ari uko rumeze. Muri uku kubana rero dutandukanye, niko nabyita, hazamo ibintu byinshi. Hazamo yuko nyine haza ibishuko byinshi, udukungu, abagabo bakunda udukungu, utugurupe. Noneho iyo utari hamwe n'urugo uba ufite umwanya wo kwisanzura ukabana narwo cyane, kuko ndabyibuka yuko turi kumwe hari n'igihe najyaga mubeshya ngo ndajya guhura na kanaka, hanyuma nagerayo nkigira mu bindi, nkahura n'abandi bantu, kuko hari abo yajyaga ambwira ati ariko ntukajya ukunda kugenda n'utu tugurupe runaka, tukagenda twisangirira. Ubundi nkaza nimugoroba nyine yanarakaye rimwe na rimwe. Ariko mu bintu twari twarize by'ingenzi, haba muri community ya Emmanuel, haba no muri FAES, ni ukumenya gusaba imbabazi. Mu nyigisho zikomeye ni ugusaba mugenzi wawe imbabazi. Imbabazi zirubaka. Ikindi twari twarize, twagiye kwigiramo, imbabazi ziturutse ku mutima. Hanyuma ikindi kidufasha mu isengesho, gusenga. Mu rugo rwacu dufite chapelle, icyumba dusengeramo twese hamwe n'abana ndetse n'abashyitsi. Madamu yateguye neza, twahuriramo tugasenga. N'ibyo numvaga bindi ku mutima ntamubwiye, bikaba ngombwa ko mbimubwira. Ariko icyo nashaka gusubiraho, yagiye muri FAES nyine, hanyuma akajya bimbwira ngo ndi muri FAES. Buri gihe namuhamagara nko ku cyumweru ngo yagiye muri FAES, ku wa gatandatu ndamubwira ati ariko ko twize inyigisho nyinshi kera, wabanje ugashyira izo ngizo mu bikorwa. Barwigishe kubabarira, barwigisha kuganira, bakwigisha agoroba k'abashakanye, warize tukabanza tugashyira muri pratique. Logique z'abagabo rero nuko ziteye. Abagabo bajya muri logique nyinshi, ubwenge bwinshi. Ibyo bintu nabyo abagabo bigatuma badaca bugufi. Ni ibintu bituma tudaca bugufi, kandi nibyo bisenya urugo. Ubwo madamu yarakomeje rero, nyuma yaho aza kuntumira. Ni wantumiye, aramwe badutumiye, none uri hano muri vacances, tugomba kujyana, singenda jyenyine. Bari badutumiye muri anniversaire ya FAES muri 2019, tuyijyamo, kumva inyigisho nziza za Sœur Immaculée, kumva inyigisho nziza za perezida wa FAES Charles, kumva n'ubuhamya bwiza. Nk'ibyo twavuga by'amalogike, dusanga bafite structure nziza, bihuza abana b'urubyiruko, bihuza ababyeyi, kandi
numvaga logique yanjye ari ukugira abana beza, numva ari ibintu byiza. Abana bafite ukwabo, ababyeyi ukwabo, bafite dusanga nyine ya logique yacu, numva birahwana neza. Noneho ndamwemerera, ndamubwira nti ubu noneho kuko yari yarambwiye nta nusaba wenyine, afite n'umugabo, turagenda twuzuza fomu isaba, turasaba, twandikira ubuyobozi bwa FAES, nabwo budusubiza neza. Ubwo tuba tugiye muri FAES dutyo, Famille Esperance. Ntabwo rero yuko communauté ya Emmanuel nari nararesiste n'abati, ariko nzajya muri communauté nirwa ngenda hirya no hino n'abantu mwe ntazayishobora, bizagenda biti. Ariko Famille Esperance amahirwe nagize, bigisha online kandi nkunda nanjye computer, ubwo ibyo byaramfashije. Ubwo rero muri Famille Esperance harimo amashuri, hari ishuri rya madamu niwe waribanjemo. Madamu ibintu wakuyemo byaramfashije cyane, kuko muri iryo shuri wenda natanga ubuhamya buto, nabonye hari impinduka. Hari utuntu duto duto abantu baneglige, nko kubwira, twebwe twakuriye mu cyaro, kubwira umuntu ngo sheri, shushu, kibasumba, twe umva ari amadetaye, upfa kumva ko wamuhaye ibyangombwa, kandi ni ibintu bifasha urugo gukomera. Bifasha urugo gukomera, bikakomeza umubano. Yewe narabyize, ariko we ni wabibanje. Hajyamo na za tubizo twiza, sheri meze bite, aseka na surire nziza nka yindi ya kera. Nuko mbona nanjye nazajya mu ishuri ryabo. Wenda yatubwiraho gatoya ibintu yakuye muri iryo shuri. Mu ishuri rero icyo nakuyemo, nize mu ishuri rya FAES iwacu mu rugo, irya Munani. Rero icyo nakuyemo ni uko namenye ko ngomba kumenya inshingano zanjye nk'umugore mu rugo, nkamenya n'inshingano z'umugabo, nubwo ndubamo kenshi ndi hano nawe ari kure, ariko menya yuko noneho icyo ari cyo cyose ngo ngiye gukora ngomba kubanza nkamubwira nti iki tugikore dute, ese iki ntigenze nte. Menya ko afite inshingano ze mu rugo nk'umugabo, nubwo yaba ari kure bwose, ariko ngomba gufatanya nawe, ntagomba kubyihererana. Noneho nkamuhamagara nkamubwira nti ese iki tugenze gute, ese iki ko gikenewe bigende bite, akangira inama, akambwira uko tugomba kubikora. Noneho bituma mbona yuko nubwo aba ari mu distance, ariko turwubakanye, turi kumwe n'ubundi, kandi byose tujya inama. Bituma rero ninjira mu noneho za nyigisho zo muri FAES, zituma ninjira muri detail nanjye, zituma nshobora kumenya igikenewe icyo ari cyo cyose, bituma nshobora guca bugufi, binyigisha gusaba imbabazi. Kuko nagiye numva ubuhamya bwinshi, nagiye nkurikira batubwira, ba mwarimu bakatugira inama, umuntu yazana ikibazo cye ukumva, bigatuma noneho nawe wisubiramo ukamenya, ukavuga nti se uzi ko iki ngiki ntajyaga nkikora gutya. Noneho za nyigisho zituma ndushaho kubungabunga urugo rwanjye neza, bituma ndushaho kumenya yuko tugomba gusengera hamwe twese, bituma menya yuko noneho ngomba gushyira imbaraga mu gusenga, nka isengesho ryo mu rugo, tukimika isengesho mu rugo, nubwo n'ubundi twasengaga ariko ntibyari cyane. Noneho bituma ndushaho kumenya ko isengesho, urugo rwubakiye ku isengesho ruba rwubakiye ku rutare.
Muri iyo separation madamu abivuze neza. Fayesi yaraduherekeje, iduherekeza ikwibutsa nyine n'ibyo twari twarize kera. Mu byo twakuyemo, mu byo namwigiyeho ni madamu. Muri iki gihe najya mu ishuri, namwigiyeho gusaba imbabazi, kubera yuko buri kintu cyose niyo naba ari igihe umubwiye icyo atemera, yarambwiye ngo pardon, umbabarira, ibintu ko byahindutse, ibintu byose ni pardon. Ikindi kintu nakuyemo nababwira ahangaha, wenda sindi bujye muri detaye. Urabona tugira imiryango migari. Muri iyo periode ya Fayesi nagiye kubona muri imiryango migari, hari iwacu cyane cyane w'umugabo, umudamu burya ntabura utuntu duto duto. Twagiye kubona mbona imiryango yanjye bameze inama, basigaye bagira inama ntanahari, basigaye bakora amagurupe ya za WhatsApp, basigaye bakora igihe cyo kujya gusura abarwayi bari kumwe. Ati bino bintu rero iri shuri yakuyemo ikintu gikomeye. Ubwo nanjye rero ankangura kujya mu ishuri. Numvaga ishuri ry'amezi online mfite akazi, abagabo byaruje ko twavuga. Ngewe ndakora akazi kenshi, umugoroba nakoraga siporo kugira ngo ngire akabaraga, nijoro ngatangira amatelefone n'umuryango tubyita radio check. Iwacu tugira amaradiyo, buri mugoroba bayaduhamagaraho bumve ko turi bazima, cyangwa se ayo makomunikasiyo yacu akora neza. Twebwe twayise rero muri radio check na famille. Rero iyo umuntu ari kuyihamagara uri gukora radio check. Ubwo iyo radio check rero bacekinga mu rugo uko bimeze, abana urumva bikagera nijoro. Ndibaza iri shuri naryo ryiyongereyemo nzabigenza bite. Nanabibaje masere mu gikari, atariko nzabigenze. Angira inama ati rero dufite na difference y'amasaha. Aho nkorera muri Marina amasaha 2, nubango hano saa 2 z'ijoro, abari saa 2 z'ijoro zo muri Marina, saa 4 z'ijoro za. Asa nzabikirane koko, nzajya nandika abandi baryamye, nzajya nkurikira. Ndavuga ati byari byose. Hari umugabo twari duturanye arambwira ngo gusoma si kuhomba mu Giswahili. Ndavuga ati kwiga ntabwo ari guhomba, nzabyiga. Mu mashuri abanza n'ayisumbuye nize uburezi, hari ibintu bya psychology twizemo nabyo bijyanye n'ibyo byo kumenya umuntu. Nza kwiga na sociology muri universite, hajya numva twateka nzabikurike, numva harimo amasomo menshi nagiye niga. Ndafati ayo masomo ni meza. Mu masomo rero ko ngenda nyiga, ngenda numva ibyo yajyaga kore wabanje kwiga ibyo yize, nanjye mfite uko ndi kubyiga. Ariko ikintu nyine cyiza kiri no muri Fayesi kinakomeye nuko buri muntu wamwigisha inshingano ze. Inshingano z'umugabo n'iz'umugore, kandi bakatwigisha ko turi umukuru w'urugo, umutwe. Vango irresponsibility nubwo ndi hanze, kuko narazimurikiye zose, niko nababwiye. No muri vacances narazaga n'urukweto umwana ni warukuragamo, nyine nkumva ngomba guteta muri desemene, kandi kuko aranditesha byose arabinkorera. Numva ahubwo tutari kumwe niho nungengarurirwa ya responsabilité yanjye. Ikindi muri iyo separation nize kuko gukurikira inyigisho kenshi, cyane cyane za nyigisho za Sœur Immaculée za mu gitondo narabyukaga nkazikurikira. Harimo kongera kukwibutsa, urumva yarazitwigishaga nkongera ngazikurikira mu ishuri ry'abagabo, ari ryo shuri rya mbere. Ngasangamo harimo kwihangana. Muri iyo separation bisaba kwihangana cyane, kuko harimo ibintu byinshi utihanganye ntiwabishobora. Hari ibyo wareka
kandi ukareka ibyangombwa by'umuryango. Ikindi nakuyemo nyine kwizera umugore wanjye, kuko abantu benshi barafuha, abagabo barafuha pe. Sheri, ndakeka ko ntabwo simbizi gufuha, ntabwo mu mutima ndabikubwiye, ntabwo nigeze mfuha, ariko burya ntabwo kabura, cyane cyane iyo uri kure. Aho kantu ko gufuha rero, iyo utizeye mugenzi wawe, niyo kintu bakwigishije, kumwizera, ariko ukamwizera wigereranya nawe aho uri. Aho narindi ngewe nitwarana, ese njya mu bagore, njya mu bakobwa, ibyo bintu nkavuga nti niba ntabijyamo kuki, niba nihangana kutabijyamo. Akaba ahora nambwira ibyo byo kujya mu nyigisho, nuba ko ari gushaka kujya mu murongo mwiza. Uwo murongo rero kwizera, aho yambwira ari hose, noneho ntangira kujya numva yuko yaba ari muri FAES ahubwo nkumva ari byiza, yajya gusura abavandimwe nkumva yuko aho yagiye ari mu nyungu z'umuryango, aho kugira ngo bifate mu bintu biri negatifu. Kwa kundi asohokana n'abandi bagore bagenzi be, bakajya kunywa agafanta ahantu bagatinda bakageza nka 5 z'ijoro rimwe na rimwe, nkumva yuko cyane cyane kuko yabaga noneho yanabimbwiye byose nabo ari kumwe nabo, nkumva ariko hari ibintu byiza arimo ari kuganira n'abandi kugira ngo agire n'ibindi yunguka. Ariko muri ayo mashuri twakuyemo ibyo bintu byo gucisha bugufi, nanjye nabikuyemo kwicisha bugufi, nkanjye musaba imbabazi cyane, ndetse n'abana nsigaye basa. Ubundi nariyempoza ku bana, ariko umwana wanjye muto uri muri adolescence yandi gitangaza, kuko nsubiye inyuma hari ishuri batwigishije nyine bijyane n'uburere bw'abana, naje gusanga none byatumye menya abana kuva ku bwana, ko twe dufite umuto muri adolescence yandi ikomeye cyane. Naje kumenya imiterere ye, bituma bwa burakari nagiraga umwana ntangira ahubwo nsigaye ari cyo ucisha bugufi kugira ngo ndebe uko namugarura mu murongo. Donc hari ibyo ngibyo gucisha bugufi cyane, hari confiance muri iyo separation. Ikindi ariko cyaduherekeje kinakomeye twanize kandi muri FAES ni Imana, no kumenya Imana, no gusenga. Isengesho niryo rihatse byose. No kuvuga ngo muri iyo separation nashatse umwanya wo gusenga, buri mugoroba ngasenga, nubwo ndi umunebwo wo kuvuga amasengesho menshi, ariko niyo narebaga ishapure yanjye indi ku ruhande gusa, numvaga nayisenze iri aho ngaho hafi y'uburiri. Rimwe rimwe kanyibutsa rimwe mu kwezi nkayivuga. Ariko isengesho ryari binakomeye giye, kuko umupadiri ntawaboneka, abagatolika ntaho basengera. Aho mba ni mu kigo cya gisirikare kimeze nka gisirikare, harimo amakambi menshi, abasirikare bagiye bava mu mpande n'impande bakajya gusenga ukwabo mu mico yabo, nubwo ari gatolika. Nagerayo bikangura, hanyuma ariko mfata umwanzuro. Hari Abanigeria bahari bafite umupadiri buri cyumweru 6h30 nkajya mu misa. Iyo tunarangije Imana ikadufasha akaduha inyigisho za 15 minutes ziri renforce. Izo nyigisho zaramerekeje. Ikindi uretse gusenga n'izo nyigisho za FAES, ikindi nakuyemo nuko ntagomba kuziherera. Nagiye nzipartage cyane cyane ko byari online. Fata umwanzuro, bazumva batazumva amagurupe yanjye ndimo nkazibapartage. Ubuhamya natanga buto nuko hari umugabo dukorana usengera muri Zion Temple, bamubwira ati ariko ziriya nyigisho za Serimaki ndazikunda, ko yigisha umubano, kandi umubano w'abashakanye ahantu hose urahaba. Kuva icyo gihe yarazifashe, n'uyu munsi twafashe gahunda yo kujya duhura tugasengana, tugapartaja ibintu bijyanye n'umubano w'abashakanye. Icyo nakuramo rero yewe mu ncamake nuko murumva urugendo, madamu nawe araza kugira icyo ababwira. Mu ncamake mu rugendo rurerure rwacu imyaka 20, uyu ni 21,
mu kwa gatandatu k'umwaka utaha tuba twuje 21 wuzuye. Murumva ko twaciye mu bintu birebire, twashakanye tudahuje idini, tuza kuba separe kubera imirimo no gushaka ubuzima, ariko inyigisho twahawe zihoraho kuva twatangira kugeza uyu munsi zadufashije kubaho mu budahemuka, kubaho mu muryango mwiza wishimye, kubaho mu ijuru rito. N'ibyo ntabashaka kuvuga nk'umuturage wakuriye mu cyaro cyashira ishusho ubu ngubu. Ariko hari n'akajambo keza bakigishije nafashe bita kibasumba, izina rya kibasumba. Ahantu hose niyo mbivuze nko mu bukwe cyangwa ahantu hose baba bari guseka, ariko ibyo byose bahava bavuze ati uriya muryango n'umuryango mwiza, bakuramo isomo. Sheri tumva jeweho ari ibyo nagiraga ngo sangize abakumva n'abatureba. Nawe tumva kufite umwanzuro n'icyo wabwira abantu vandimwe bari muri urwo rugendo. Icyo nabwira abantu nuko icya mbere ni ugusenga, icya kabiri ni ukwitsinda wowe ubwawe, ukemera guca bugufi, ukemera no kubanza ukireba mbere y'uko ureba abandi, kuko buriya kenshi abantu tubanza kureba abandi, nturebe wowe ahubwo ukareba undi. Yesu rero yanyigishije kwireba, nkareba ese ni iki jyewe nakora kugira ngo niba hari ikibazo cyari aha runaka gishobore kuba cyakemuka. Ibyo yavuga by'umuryango mugari, umuryango iyo uwuciriye bugufi uragukunda, kandi no mu rugo rwawe iyo uciye bugufi ubwubaka neza. Ikindi nakongeraho ni uko buriya iwacu tugira inama y'umuryango buri cyumweru, kandi ni initiative ye, niwe wayishyizeho nk'umutwe w'urugo. Arahamagara arambwira ati rero ahamagara abana bacu bakuru. Mwibutse iba saa 10 ku cyumweru, kandi iyo saha twayihurijeho n'umwana wacu w'umukobwa uba muri Canada, hakaba n'umuhungu uri muri Ukraine. Urumva amasaha aratandukanye, ariko nyine n'inshingano z'umugabo nk'uko yabivuze, iyo saha ngerageza kuyibibutsa. Nkagera n'umuhungu nawe wize muri Petit Seminaire, nawe ukunda ibintu by'amasaha, nawe akamfasha. Madamu rero akabiha umugisha. Rero iyo nama yaradufashije cyane, kuko nk'uwo mwana yavugaga mutoya ni umwana udakunda kuvuga, ariko iyo nama yaramufashije. Ubona yuko ubu ngubu hari byinshi bigenda bihinduka muri we. Ubu iyo twayikoze ashobora kuvuga, ubundi yaricecekeraga, wamubaza ati ntacyo kuvuga afite. Ariko ubu ngubu kubera kuyikora kenshi no guhora tuganira tukavuga, umuntu buri wese akavuga ikimuri ku mutima. Iyo nama rero yaradufashije cyane, ituma dushobora kunga ubumwe nk'umuryango. Rero icyo nabwira abantu ni uko gusenga ni byiza, ariko no gushyira mu bikorwa ni ikindi. Kuko ushobora gusenga, ushobora kwiga n'izo nyigisho ntubishyire mu bikorwa, kandi ibintu byose ni practice. Iyo ugiye ukora practice buhoro buhoro, bigeza aho bikaza, ukabikunda kandi bikagenda neza. Rero umuryango wacu ni umuryango, sinavuga ngo ko turi ku isi kandi isi ihorana ibihengeri, ariko kugeza uyu munsi dufite umuryango mwiza,
wishimye kandi uhuje. Rero nuko Imana yabanye natwe, ikomeza kutuyobora, ikomeza kutwereka inzira nyayo. Icyo nabwira abantu ni uko dukwiye gusenga kandi dushishikaye, kandi buri wese agahagarara mu nshingano ze nk'umubyeyi cyangwa se nk'umugore mu rugo, kandi ukemerera mugenzi wawe kuba mu nshingano ze, kuko hari kenshi igihe usanga wagiye mu nshingano zanyu mwese, cyane cyane abagore nitwe dukunda kubikora, ugakora inshingano zawe ugakora n'iz'umugabo, ugasanga mbese wabaye byose. Rero si ugupfobya gender, ariko nta rutugu rukura ngo rusimbe ijosi. Umugabo ni umutwe w'urugo, n'umugore ni umutima w'urugo. Kandi buriya uko Imana yaturemye, uko dufite ibice by'umubiri, buri gihimba gifite inshingano zacyo kigomba gukora. N'abantu rero niko tumeze, umuntu buri wese aba afite inshingano ze. Rero icyo nasaba abantu ni uko abadamu banyumva, ni uko buri wese yajya ahagarara mu nshingano ze kandi akarekerana mugenzi we ize, kugira ngo urugo rwabo rurusheho kuba rwiza. Ikindi ni ukwegera abana, kuganira nabo, ukabagira inshuti, kuko abana bacu ni inshuti zacu, ukabagira inshuti kugira ngo murusheho kugira urugo rwiza kandi rwizihiye Imana. Kristo Yesu akuzwe. iteka ryose. Reka nsoze ndangize mvuga ngo akandi nibagiye gato ka transparence y'abantu bari separe. Hari ibintu bya transparence cyane cyane mu gucunga umutungo. Ibyo bintu twabikuye muri twabyize neza muri FAES bya transparence. Hari igihe nk'umugabo nyine aba afite agafaranga yashaka guha nka mwene wabo, akagira icyo agacisha ku ruhande, n'umugore. Ibyo rero dufite konti imwe, ubu niwe ubijera byose. Madamu, iyo hari icyo nshaka kugenera umuvandimwe cyangwa inshuti cyangwa abo bana bose turera, niwe nyine manager. Nkora sheke akayiretira, akagenda akayitanga. Murumva ko icyo kintu cya transparence cyane cyane bari separe kirakomeye. Abagabo nabashishikariza kuba transparent, cyane cyane abatabana, kugira ngo hataba mu rwikeko mu muryango. Urwikeko ni ikintu kibi cyane. Icyo ntakibagiwe, ariko ni icy'ingenzi cyane ku bantu noneho twatangira ahandi hatari akantu, umuntu atangiye kubona umutungo, akantu ibitunze umuryango. Urumva abantu twaciye muri urwo rugendo, bishobora gituma abantu babipfa. Mugeze noneho aho mumeze neza, Imana yabahaye ibintu mukabipfa. Icyo kintu nubwo nari navuze ngo ni umwanzuro, ariko kantu nari nakibagiwe kandi ni akangombwa cyane, n'abatwumva kafasha cyane. Murakoze rero, dufite ibintu byinshi cyane twasangiza abavandimwe, ubuhamya bwacu, ariko tugize ngo tuvuge bwakwira bugacya. Murakoze, kandi turasaba Imana izakomeze dufashe muri uru rugendo. Turacyafite igihe, turacyafite ubuzima. Byavuga ngo nta myaka 100 twebwe ntabwo twabivuga ko tutiremye. Turacyafite urugendo. Muri urwo rugendo rero nta wundi wabidufashamo usibye Roho Mutagatifu. Turasaba Imana ngo ikomeze tumurikire, idufashe, tunasabira n'izindi ngo, kugira ngo twese tuzagere mu ijuru tubana neza nk'uko tuba twarabirahiriye. Murakoze. Sheri wakoze.